Shalom bene data, nk'uko bisanzwe turakomeje na gahunda yacu yo gusoma Bibiliya tumenya ibyanditsemo. Tugeze ku gice cya 54 haga ngo Imana igarura ubwoko bwayo nk'umugore ucyurwa. Ishime wangumbawe itabyara, turagara uririmbe utere hejuru wowe utaramukwa, kuko abana b'igishu baziko baruta ubwinshi abana b'umugeni warongowe. Niko Uwiteka avuga. Agura ikibanza cy'ihema ryawe, rega inyagamo zo mu mazu yawe zigireyo. Ntugarukire hafi wungure imigozi yawe ibe miremire, ushimangire imambo zawe, kuko uzarambura ujya iburyo n'ibumoso. Urubyaro rwawe ruzahindura amahanga, kandi ruzatuza abantu mu midugudu yabaye amatongo. Witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara kuko isoni zitazagukora. Ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe, n'umugayo wo mu bapfakazi bwawe ntuzawibuka ukundi. Kuko umuremyi wawe ari we mugabo wawe, Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye. Uwera wa Isiraheli ni wo mucunguzi wawe, azitwa Imana y'isi yose. Uwiteka aguhamagaye nk'umugore w'ishubaziko ufite agahinda mu mutima, nk'umugore wo mu busore iyo asenzwe. Niko Imana yawe ivuga. Mbaye nkuretse akanya gato, ariko nzagukoranya ngufite imbabazi nyinshi. Nakurakariye uburakari bwinshi, bituma nkwima amaso akanya gato. Ariko nzakubabarira nkugirire imbabazi zihoraho, niko Uwiteka umucunguzi wawe avuga. Ibyo ndabihwanya n'iby'umwuzure wo mu gihe cya Nowa, nk'uko narahiye ko umwuzure wo mu gihe cya Nowa utazongera kubaho ku isi, niko narahiye ko ntazakurakarira nkaguhana. Imisozi izavaho n'udusozi tuzakurwaho, ariko imbabazi zanjye ntizizakurwaho. Amen. Kandi n'isezerano ry'amahoro nagusezeranyije ntirizakurwaho, niko Uwiteka ukugirira ibambe avuga. Iyo urengana ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga, ntuhumurizwe. Amabuye yawe nzayateraho amabara meza, imfatiro zawe nzazishingisha safiro, iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana, kandi urugabano rwawe uzarushingisha amabuye anezeza. Abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka, kandi bazagira amahoro menshi. Uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure kuko utazatinya. Uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera. Ahari bazaterana, ariko sijya uzaba ubateranyije. Uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe azize. Amen. Dore nijya urema umucuzi uvugutira umuriro w'amakara, agakuramo icyuma akoresha umurimo we. Kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura, ariko nta ntwaro wacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara. Kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi. Amen. Niko Uwiteka avuga. Amen. Igice cya 55 haga ngo agakiza k'ubuntu gaturuka ku Mana. Yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze. Nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Niki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri? Niki gituma mukorera ibidahaza? Mugire umwete wo kunyumvira, mubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Mutega amatwi muze aho ndi munyumve, ubugingo bwanyu bubone kubaho. Nanjye nzasezerana namwe isezerano rihoraho, ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranyijwe. Dore mutanzeho umugabo wo guhamiriza amahanga, akaba umwami w'amoko n'umugaba wayo. Dore uzahamagara ishyanga utazi, kandi n'iryari ritakuzi rizakwirukiraho, kubw'Uwiteka Imana yawe, kubw'Uwera wa Isiraheli, kuko azaba aguhaye icyubahiro. Nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka, nawe aramugirira ibambe, agarukira Imana yacu, kuko izamubabarira rwose pe. Erega ibyo nibwira si byo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu, n'ibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Nk'uko imvura na shelegi bimanuka bivuye mu ijuru ntibisubireyo, ahubwo bigatosa ubutaka, bukameza imbuto, bugatoshya n'ingundu, bugaha umubibyi imbuto, n'ushaka kurya bukamuha umutsima. Niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye rizamera. Ntirizagaruka ubusa, ahubwo rizasohoza ibyo nshaka,
rizashobora gukora icyo naritumye. Amen. Muzasohokana ibyishimo, muzashorerwa amahoro muvayo. Imisozi n'udusozi bizaturagara biririmbire imbere yanyu. Ibiti byose byo mu gasozi bizakoma mu mashyi. Mu cyimbo cy'umufatangwe hazamera umuberoshi, mu cyimbo cy'umukeri hazamera umuhadasi. Bizubahisha izina ry'Uwiteka, bizaba ikimenyetso gihoraho kitazakurwaho. Amen. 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 Igice cya 56. Uwiteka aravuga ati, mwitondere iby'ukuri, mukore ibyo gukiranuka, kuko agakiza kanjye kari hafi, no gukiranuka kwanjye kugiye guhishurwa. Hahirwa umuntu ukora ibyo n'umwana w'umuntu hahirwa umuntu ukora ibyo n'umwana w'umuntu ubikomeza, akeza isabato ntayice, akarinda ukuboko kwe ngo kudakora icyaha cyose. Kandi umunyamahanga uhakwa ku Uwiteka yo kuvuga ati, Uwiteka ntazabura kuntandukanya n'ubwoko bwe. Kandi n'inkone yo kuvuga iti, dore ndi igiti cyumye. Kuko Uwiteka avuga ati, iby'inkone zeza amasabato yanjye, zigahitamo ibyo nishimira, zigakomeza isezerano ryanjye, nzazishyirira urwibutso mu nzu yanjye no mu rurembo rwanjye. Nzihe n'izina riruta kugira abahungu n'abakobwa. Nzaziha izina rizahoraho ritazakurwaho. Kandi abanyamahanga bahakwa ku Uwiteka bakamukorera bakunze izina rye, bakaba abagaragu be, umuntu wese akeza isabato ntayice, agakomeza isezerano ryanjye. Abo nabo nzabageza ku musozi wanjye wera, mbanezereze mu nzu yanjye y'urusengero. Ibitambo byabo byozwa n'amaturo yabo bizemerwa bitambirwe ku gicaniro cyanjye, kuko inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose. Umwami Imana ikoranya ibicibwa bya Isiraheli iravuze iti, nzongera kumukoraniriza abandi udashyizeho abe bakoranijwe. Mwa nyamaswa zo mu gasozi mwese mwe, nimuze murye, namwe mwa nyamaswa zo mu ishyamba. Abarinzi be n'impumyi bose ntacyo bazi, bose ni nk'imbwa z'ibiragi zitabasha kumuga. Bararota bakaryama bagakunda guhunikira. Ni koko n'imbwa z'ibisambo zidahaga. Nta bungeri batabasha kumenya. Bose bateshuka inzira bajya mu yabo ubwabo, umuntu wese yishakira indamu mu buryo bwose. Baravugana bati, nimuze mbazanire vino tunywe ibisindisha tuvuyarare. N'ejo naho bizaba bityo bitagira akagero. Igice cya 57. Umukiranutsi arashira ariko ntawabyitayeho, abanyabuntu barakurwaho. Ariko abantu ntibazi ko umukiranutsi aba akijijwe ibyago byenda kuza. Agera mu mahoro umuntu wese wagendaga akiranuka, azaruhukira ku buriri bwe. Nimwigire hino mwa bahungu b'umugore w'umushitsikazi mwe, urubyaro rw'umusambanyi na maraya. Uwo museka ninde? Uwo muneguriza izuru ninde? Mukamurabiriza indimi? Nimuri abana b'abanyabyaha, urubyaro rw'abanyabinyoma. Yemwe abihangishaho muri munsi y'imirinzi y'igiti n'igiti cyose kibisi. Yemwe abihangishaho muri munsi y'imirinzi n'igiti cyose kibisi, mukicira abana mu bikombe, mu bihanamanga byo mu rutare, mu mabuye y'ibitare anyerera yo mu gikombe, niho hari umugabane wawe. Ayo ngayo niyo mugabane wawe, niyo wasukiriye amaturo anyobwa ukayatura n'ayandi maturo. Ubu se ndacyari uwitwarwaho ko kubimeze bityo? Ku musozi muremure munini niho washyize uburiri bwawe, kandi niho wazamukaga ukajya gutamba ibitambo. Kandi washyize urwibutso rwawe inyuma y'inzugi n'ibikomanizo, kuko wambariye ubusa undi utarige. Uburiri bwawe ubugira bugari, usezerana na isezerano, ubonye uburiri bwabo urabukunda. Washengereye umwami wihezuye imibavu igutamyeho, utuma intumwa zawe kure, urisuzuguza bikugeza ikuzimu. Wagenze urugendo rurerure rugutera kunanirwa, ariko ntiwisubiramo ngo uvuge uti ntacyo rumaze. Wabonye ikikongeramo imbaraga, nicyo cyatumye utiheba. Mbese uwo watinye ugashya ubwoba ninde? Bigatuma ubeshya ntutinyuke, ntunyibuke kandi ukabyirengagiza. Mbese simaze igihe kirekire nyiyumanganyije ntunyubahe? Nzavuga gukiranuka kwawe, kandi n'imirimo yawe ntizagira ikikumarira. Ubwo utaka ibyo wakoranyije ngaho mbigukize, ariko umuyaga uzabitwara.
umwuka uzabikuraho byose, ariko unyizera niwe uzahindura igihugu, kandi niwe uzaragwa umusozi wanjye wera. Kandi azavuga ati, nimutumburure mutunganye inzira, mukuru ibisitaza mu nzira y'ubwoko bwanjye. Nimunyumve, nimwumve uko iyo iri hejuru cyane ituye ahahoraho ivuga. Izina ryayo ni uwera, ikavuga iti, aho ntuye ni hejuru kandi harera. Mbana n'ufite umutima umenetse wicisha bugufi, kugira ngo mpembure imyuka y'abicisha bugufi, mpembure n'abafite imitima imenetse. Sinatongana iminsi yose, kandi sinahora ndakaye iteka ryose, kuko imyuka n'imitima naremye byashirira imbere yanjye. Icyaha cye cy'umururumba nicyo cyandakaje, ndamukubita. Narihishe ndakaye, ariko akomeza gusubira inyuma mu ngeso zikundwa n'umutima we. Nabonye ingeso ze, nzamukiza, kandi nzamuyobora musubize ibyo kumumarana umubabaro hamwe n'abamuboroge. Nijye urema ishimwe ry'iminwa, ngo amahoro abe kuri uri kure no kuwo hafi, nanjye nzamukiza, niko Uwiteka avuga. Ariko abanyabyaha bameze nk'inyanja izikuka uko itabasha gucayuka, amazi yayo azikura isayo n'imivumba. Nta mahoro y'abanyabyaha, niko Imana yanjye ivuga. Amen. Igice cya 58 aravuga ngo idini itaryarya niyo Imana ishima. Shira hejuru uvuge cyane, we kugerura, rangurura ijwi ryawe nk'ikondera, ubwire ubwoko bwanjye ibicumuro byabwo, ubwire inzu ya Yakobo ibyaha byabo. Icyakora banshaka uko bukeye, bishimira kumenya inzira zanjye. Nk'ishyanga ryakoraga ibyo gukiranuka, ntirireke amategeko y'Imana yabo, niko bansaba amategeko yo gukiranuka, bakishimira gusanga Imana. Ndetse barabaza ati, mbese igituma twiruza ubusa ntubyiteho ni iki? Niki gituma twibabaza ukabyirengagiza? Biterwa n'uko ku munsi wanyu wo kwiyiriza ubusa muba mubonye uko mwinezeza ubwanyu, mukagirira nabi abakozi banyu bose. Dore icyo mwiyiririza ubusa ni ugutangana no kujya impaka no gukubitana ibipfunsi by'abanyarugomo. Kuri ubu ntimukiyiriza ubusa uko bikwiriye, byatuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru. Ugira ngo kwiriza ubusa nshima kumeze gutyo? Mbese ni umunsi umuntu yibabarizamo akubika umutwe nk'umuberanya, akisasira ibigunira, akaryama mu ivu? Ibyo nibyo wita kwiriza ubusa n'umunsi Uwiteka yishimira? Ahubwo kwiriza ubusa nshima ni uko mwajya mubohora abantu ingoyi z'urugomo, mugahambura imigozi y'uburetwa, mukarenganura abarengana, kandi mugaca iby'agahato byose, kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe, ukagaburira abashonje, ukazana abakene bameneshejwe, ukabashyira mu nzu yawe. Wabona uwambaye ubusa ukamwambika, ntiwirengagize bene wanyu. Maze rero umucyo wawe uzahera kutambike nk'umuseke, ubukire bwawe buzatoha vuba, gukiranuka kwawe kuzakujya imbere, kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye. Maze nutabaza Uwiteka azagutabara, nutaka azavuga ati, ndi hano. Amen. Niwikuramo agahato no gutunga urutoki no kuvuga nabi, ukihotorera umushonji, ugahaza umunyamubabaro, umucyo wawe uzahera kuvire mu mwijima, kandi urwijiji rwawe ruzataramuka haba amanywa y'ihanga. Uwiteka azajya kuyobora, azahaza ubugingo bwawe mu bihe by'amapfa, azakomeza amagufwa yawe. Uzamera nk'urutoki rwuhirwa, kandi uzaba nk'isoko y'amazi idakama. N'abazagukomokaho bazubaka mu matongo ya kera yasenyutse, uzongera gushinga imfatiro zariho ku ngoma nyinshi, kandi uzitwa uwica ibyuho, kandi usibura inzira zijya mu ngo. Nuhindukira ntukandagire isabato, ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera, ahubwo ukita isabato umunezero, umunsi wera w'Uwiteka ukawita uw'icyubahiro, ukawubaha. Ntube icyigenge, ntiwishakire ibyo kwinezeza, ntiwivugire ibyo ushaka ku bwawe. Nuko uzishimira Uwiteka, nanjye nzaguha kurambagira mu mpinga z'igihugu, kandi nzagutungisha gakondo ya sogokuruza Yakobo. Akanwa k'Uwiteka niko kabivuze. Amen. Igice cya 59. Dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza. Amen. N'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva.
ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanyije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso ikanga no kumva. Erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso, intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa. Akanwa kanyu kavuga ibinyoma, n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi by'ibihwehwe. Ntawe uregera gukiranuka, kandi ntawe uburana iby'ukuri, ahubwo biringira ibitagira umumaro, bakavuga ibinyoma. Basama inda zigomwa, bakabyara gukiranirwa. Baturaga amagi y'impiri, bakaboha urutagangurwa. Uriya amagi yabo arapfa, wamena igi hagahubukamo inshira. Intagangurwa zabo ntizizaba imyambaro, kandi ntibabasha kwiyorosa imirimo yabo. Ibyo bakora nibyo gukiranirwa, bakoresha intoki zabo imirimo y'urugomo. Ibirenge byabo byirukira gukora ibibi, kandi bihutira kuvusha amaraso y'abatacumuye, bibwira ibyo gukiranirwa. Aho bajya hose ni ugusenya no kurimbura. Inzira y'amahoro ntibayizi, kandi mu migendere yabo ntibagira imanza zitabera. Biremeye inzira zigoramye, uzigendamo wese ntazi amahoro. Nicyo gituma imanza zitabera zituba kure, no gukiranuka ntikutugereho. Dutegereza umucyo tukabona umwijima, twiringiraga itangaza tukagenda mu rwijiji. Dukabakaba ku nzu nk'impumyi, ni ukuri turakabakaba nk'abatagira amaso. Ku manywa y'ihangu dusitara nko mu kabwibwi, mu banyambaraga tumeze nk'intumbi. Twese twivuga nk'idubu, tukaganya cyane nk'inuma iguguza. Dutegereza itegeko ariko ntaryo, twiringira agakiza ariko kakatuba kure. Erega ibicumuro byacu bibaye byinshi imbere yawe, kandi ibyaha byacu ari byo bidushinja. Ndetse ibicumuro byacu turi kumwe nabyo, kandi no gukiranirwa kwacu nako turakuzi. Turacumura kandi twihakana Uwiteka, turateshuka tukareka gukurikira Imana yacu. Tukavuga iby'agahato n'ubugome, twibwira ibinyoma tukabivuga tubikuye ku mutima. Imanza zitabera zisubizwa inyuma, no gukiranuka kugahagarara kure. Kuko ukuri kwaguye mu nzira, kandi gutungana ntikubasha kwinjira. Ni ukuri koko, ukuri kurabuze, uretse ibibi aba umunyage. Uretse ibibi aba umunyage. Uwiteka yarabibonye ararakara, kuko nta manza zitabera zihari, kandi abona ari nta muntu uhari. Atangazwa n'uwo kubitwarira. Nicyo cyatumye ukuboko kwe ariko kwamuzaniye agakiza, kandi gukiranuka kwe kukamutera gushikama. Yambara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, yambara agakiza kaba ingofero. Yambara n'imyenda yo guhora, ayigira imyambaro yambikwa umwete nk'umwitero. Azabitura ibihwanye n'ibyo bakoze, abanzi be azabitura uburakari, n'ababisha be azabahora. Kandi n'ibirwa azabiha inyiturano. Nibwo bazubaha izina ry'Uwiteka uhereye iburengerazuba, bakubaha icyubahiro cye uhereye aho izuba rirasira. Kuko azaza nk'umugezi uhurura ujyanwa n'umwuka w'Uwiteka. Nuko umucunguzi azaza i Siyoni, asanga abayakobo bahindukira bakareka gucumura. Niko Uwiteka avuga. Maze aravuga ati, iri ni ryo sezerano nsezerana nabo. Umwuka wanjye ukuriho n'amagambo yanjye nshize mu kanwa kawe, ntibizatandukanywa n'akanwa kawe n'akanwa k'urubyaro rwawe, kandi n'ak'ubufifi bwawe, uhereye ubu ukageza iteka ryose. Niko Uwiteka avuga. Amen. Igice cya 60 aravuga ngo umukiza w'abanyamahanga azaturuka i Siyoni. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga. Ariko Uwiteka azakurasira, kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Amahanga azagana umucyo wawe, n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana. Ubura amaso yawe uraranganye urebe. Bose baraterana baza kubagusanga baje aho uri. Abahungu bawe bazaza baturuka kure, n'abakobwa bawe bazaza bahagatiwe. Niho uzareba ugacya, umutima wawe uzikanga, hanyuma waguke. Kuko ubwinshi bw'ibiturutse mu nyanja buzakwegurirwa, n'iby'ubutunzi bw'amahanga bizaza aho uri. Amashyo y'ingamiya azakudendezaho, ingamiya zo z'Imidiyani n'iza Efa.
zose zizaza zituruka i Sheba, zizaba zihetse izahabu n'imibavu zerekana ishimwe ry'Uwiteka. Imikumbi y'Ikedari yose izakoranirizwa aho uri. Amapfizi y'intama y'i Nebawoti azagukorera, azurira igicaniro cyanjye ashimwe, kandi nzubahiriza inzu y'icyubahiro cyanjye. Aba ni bande baguruka nk'igicu, bakamera nk'inuma zisubira mu madirishya yazo? Ni ukuri ibirwa bizantegereza, n'inkuge zitarushishi nizo zizabanza kuzana abahungu bawe zibakura kure. Bazanye ifeza n'izahabu byabo kubw'izina ry'Uwiteka Imana yawe, Uwera wa Isiraheli, ko yakubahirije. Abanyamahanga bazubaka inkike zawe, n'abami babo bazagukorera, kuko narakaye nkagukubita, ariko none ngize imbabazi ndakubabarira. Amarembo yawe azahora yugura Uwiteka, ntazugarirwa ku manywa na nijoro, kugira ngo abantu bakuzanire ubutunzi bw'amahanga n'abami bayo ari imfati. Ishyanga n'ubwami bitazemera kugukorera bizashiraho, niko ayo mahanga azarimburwa rwose. Ni koko ayo mahanga azarimburwa rwose. Ibiti by'icyubahiro by'i Lebanoni bizaza aho uri. Imyerezi n'imiberoshi n'imiteyashuri bizazira hamwe, kugira ngo birimbishe ubuturo bwanjye bwera, kandi aho nishyira ibirenge byanjye nzahubahiriza. Abahungu b'abakurenganya bazaza bakwikubita imbere, n'abagusuzuguraga bazunama ku birenge byawe, bakwita umurwa w'Uwiteka Siyoni, aho Uwera wa Isiraheli. Nubwo waretswe ukangwa ntihabe hari ukikunyuramo, nzakurutisha ahandi nguhe ubwiza buhoraho n'ibyishimo by'ibihe byinshi, kandi uzonka n'amashereka y'amahanga, uzonka amabere y'abami. Nuko uzamenya yuko jyewe Uwiteka ndi umukiza wawe n'umucunguzi wawe, umunyambaraga wa Yakobo. Mu cyimbo cy'imiringa nzazana izahabu, no mu cyimbo cy'icyuma nzazana ifeza, mu cyimbo cy'igiti nzazana imiringa, no mu cyimbo cy'amabuye nzazana ibyuma. Amahoro niyo azagutwarira, kandi gukiranuka niko kuzagukoreshereza ikoro. Urugomo ntiruzongera kumvikana mu gihugu cyawe, ntihazaba gusenya no kurimbura aho ingabano zawe zigera hose. Ahubwo inkike zawe uzazita agakiza, n'amarembo yawe uzahita ishimwe. Ku manywa izuba si ryo rizakubera umucyo, kandi ukwezi si kuzakubera umwezi, ahubwo Uwiteka niwe uzakubera umucyo uhoraho, kandi Imana yawe niyo izakubera icyubahiro. Amen. Izuba ryawe ntirizarenga ukundi, kandi ukwezi kwawe ntikuzijima, kuko Uwiteka ari we uzakubera umucyo uhoraho, n'iminsi yawe yo kuboroga izaba ishize. Kandi abantu bawe bose bazaba bakiranutse, bazaragwa igihugu kugeza iteka ryose, bazaba ishami nitereye, umurimo w'intoki zanjye umpesha icyubahiro. Umuto azagwira abemo 1000, uworoheje azaba ishyanga rikomeye. Jyewe Uwiteka nzabitebutsa igihe cyabyo nigisohora. Amen. Amen, amen. Igice cya 61 aravuga ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yasize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarira bose. Yantumye no gushyiriraho itegeko ab'Isiyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwa ibiti byo gukiranuka, byatewe n'Uwiteka, ngo bimuheshe icyubahiro. Nuko bazubaka ahasenyutse, bazubura amatongo yabanje kubaho, kandi bazahasana imidugudu yasenyutse yamaze ibihe byinshi ari imyirare. Abanyamahanga nibo bazabaragirira imikumbi, kandi abashyitsi nibo bazajya babahingira, bakicira inzabibu zanyu. Ariko mwebweho muzitwa abatambyi b'Uwiteka. Abantu bazabita abagaragu b'Imana yacu. Muzarya iby'abanyamahanga batunze, kandi mu cyubahiro cyaho bo niho muziratira. Mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa kabiri, mu cyimbo cyo kumwara kwabo bazishimira umugabane wabo. Nicyo gituma mu gihugu cyabo bazagabirwa kabiri, bazagira umunezero uhoraho. Kuko jyewe Uwiteka nkunda imanza zitabera, nanga kwambura no gukiranirwa.
kandi nzabitura ibikwiriye iby'ukuri. Nzasezerana nabo isezerano rihoraho. Urubyaro rwabo ruzamenyekana mu mahanga, n'abana babo bazamenywa mu moko. N'abazababona bose bazemera ko ari urubyaro Uwiteka yahaye umugisha. Nzajya nishimira Uwiteka cyane, umutima wanjye uzajya unezererwa Imana yanjye, kuko yanyambitse imyambaro y'agakiza, akamfubika umwitero wo gukiranuka, nk'uko umukwe arimba akambara ikamba, kandi nk'uko umugeni arimbishwa iby'umurimbo bye, nk'uko ubutaka bumera umumero, kandi nk'uko umurima umeramo imbuto ziwuhinzwemo, niko Umwami Imana izameza gukiranuka n'ishimwe imbere y'amahanga yose. Amen. Igice cya 63. Uko Abisiraheli bazakizwa. Kubw'urukundo nkunda Siyoni sinzatuza, kuko ngiriye Yerusalemu sinzaruhuka, kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe, n'abami bose bazabona icyubahiro cyawe, maze uzitwa izina rishya rihimbwe n'Uwiteka. Kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoki z'Uwiteka, n'igisingo cy'ubwami kiri mu ntoki z'Imana yawe. Ntuzongera kwitwa intabwa, n'igihugu cyawe ntikizongera kwitwa umwirare, ahubwo uzitwa inkundwakazi, n'igihugu cyawe kizitwa uwashyingiwe, kuko Uwiteka akwishimiye, kandi igihugu cyawe kizashyingirwa. Nk'uko umusore arongora umukobwa, niko abahungu bawe bazakurongora, kandi nk'uko umukwe anezererwa umugeni, niko Imana yawe izakunezererwa. Yewe Yerusalemu, shize abarinzi ku nkike zawe, ntibazaceceka ku manywa na nijoro. Yemwe abibutse Uwiteka ntimugatuze, kandi ntimukamuhwemere kugeza ubwo azakomeza i Yerusalemu, akahahindura ishimwe mu isi. Amen. Uwiteka yarahiye ukuboko kwe kw'iburyo n'ukuboko kw'imbaraga ze ati, ni ukuri sinzongera guha abanzi bawe amasaka yawe ngo bayarye bayaye, n'abanyamahanga ntibazakunywera vino waruhiye, ahubwo abazayasarura nibo bazayarya bahimbaza Uwiteka, kandi abazayiyengerera nibo bazayinywera mu bikari by'ubuturo bwanjye bwera. Nimusohoke munyure mu marembo, mutunganirize abantu inzira, mutumburure inzira nyabagendwa, muyikuremo amabuye, mushingire amahanga ibendera. Dore Uwiteka arategetse, ageze ku mpera y'isati. Nimubwire umukobwa w'i Siyoni muti, dore umukiza wawe araje, azanye n'ingororano kandi inyiturano yo kwitura imuje imbere. Bazabita ubwoko bwera, abacunguwe n'Uwiteka, kandi uzitwa ahashatswe, umurwa utatawe. Amen, amen. Tugiye kugarukira ku gice cya 62 uyu munsi. Ubutaha tuzakomeza igitabo cya Yesaya, kirimo amagambo meza cyane twagiye dusoma kuva twagitangira. Mu by'ukuri Bibiliya irimo inyigisho zikomeye. Kugisoma rero ni ibintu by'ingenzi, tukamenya ibyanditsemo, tukamenya iby'Imana yagiye ivuga. Ni ukuri Bibiliya nyifata nk'inzira ituyobora mu buzima bwacu bwa buri munsi. Rero Imana ibahe umugisha muri hose, tuzakomeza ubutaha.